eshatu kuri litiro hano ni kubyuzi uburobyi bwacu cyane cyane nk'umwihariko wa Rutsiro bwari bufite ikibazo yuko aborozi b'amafi bari baracitse intege bamwe amakaje baratangiye no kuyareka ariko mu byukuri muri aya mahugurwa twungukemo ibintu byinshi by'ukuntu twavugurura imikorere yacu byinshi twigiyemo ntago twari tuzi ngo amakaje yubakwate rimwe na rimwe twabyegeranyaga kandi tari byo twigiyemo ukuntu amafi agaburirwa tukayagaburira ibiryo bitari byo kandi amafi wenda ageze ku kigero runaka birazamuka bigera naho batwereka buryo ki ifi igomba kurobwa gusarurwa bo amahugurwa ya mbere yemeza cyambere nabashije guhura n'abandi borozi baturutse ahantu hatandukanye twize byinshi njyewe nubwo ndi umworozi nora mu cyaga cya kivuye gwa ariko ntabwo nari nzi ko burya n'ibyuzi babifumbira akaba ari ikintu cyambere cy'ingenzi nabashije kwiga no kumenya ko ntangira umushinga cyangwa se ninjya mu mushinga wo korora mu byuzi nabwo nzajya mfumbira ibyuzi byanjye Rabu busanzwe dushinzwe ubumenyi bwa tekinike kwerekera uburyo baroba twerekera imitego yemewe tukabereka n'ibibujijwe ARCOS rero izidufasha gutumira abantu nk'aba kubashakira ibibafasha gihe cy'amahugurwa turayishimira cyane ko birashoboka ko wenda twebwe byose tutabishobora aho rero niho baza bazushyigikira kugira ngo ubumenyi bugere kuri benshi ndetse na kwa kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima birusheho kugerwaho turashima cyane kuko ARCOS bigaragara ko ari umuryango wita ku murobyi kandi umwumva best